pasteri inzahuke buriya nitwe twamutwaye yes nitwe twamutwaye twamutwaye twabipanze ndetse n'umubagiye kunywa amaraso ye nange narindi inzahuke we yizeye imana n'amasengesho ubu ngubu umuntu wamutumye icyo gitambo bamuhaye urupapuro mwandike komvukasiyo umuntu azitabe yamubona cyangwa natusobanurire ariko jyewe reka nkomeze nkurikirane numve neza suhuza nshuti bakomeye bashuti z'umusaraba ngerewe ni nk'ibisanzwe ni Theogene muri uyu munsi cyangwa se muri aya masaha muri aka kanya mbaje imbere ya kamera ntabwo nari mperutse kubana namwe kuri kamera ariko noneho uyu munsi naje ngo dufatanye muri uyu mugoroba uyu munsi mfite uburakari bukomeye cyane mfite uburakari bukomeye bukabije no kurenga uyu munsi nzanywe nifuwe cyangwa se n'umujinya reka mbyita umujinya sorry ku bantu badukurikiye ndi hano kuri uyu musore wo kuri iki kinyamakuru cyitwa Imana irahari ariko sinzi ko navuga ngo Imana irahari ese koko iyi Mana koko iri kumwe nabo cyangwa ni ukutubeshya ariko njyewe ku bwanjye naje mvuga yuko ibi ngibi birarenze ibi ngibi ni bya bindi baherutse kwiyama ibintu byo kuza muvuga ibintu mutazi bivuga ngo abavuga butumwa mwarashiriwe none mugiye kujya mwirwa muvuga ubusa reka mbyite ubusa kuko birababaje kubona umuntu azi imbere ya kamera akavuga yuko ari we muntu wishe umukozi w'Imana ari we muntu wamutanzemo igitambo akavuga n'amazina ye akavuga ndagaruka rero kuri uyu musore wabonetse hano ku kinyamakuru cyitwa Imana irahari avuga yuko ari we watambye igitambo Pastor Theogene reka twumve icyo yavugaga ahangaha hasimbo ikintu cya mbere ndabanza kwisegura kuri mama Asia ndetse n'umuryango we ibi bintu namwe murabyumvise yageze ati ndabanza kwisegura kuri mama Asia ngarabanza kwisegura kuri mama Asia sinzi ikintu mwiseguraho mbese tuvuge ngo n'urukundo se amukunze rumuzanye muri aka kanya twongeye kubahereza ikaze bakiriya beza buriya inyama ni ikiguti bagiwe amafi ku biribwa byawe bya buri munsi aho ni ku ruhande rw'abadakunda inyama ariko urugwiro baca tubafite inyama nziza zihariye umwanya wari wose wabona uzishaka hari amafi y'amanyarwanda meza utasanga ahandi hazwi nka muhazi inkoko z'inyama n'inkoko z'inyarwanda benshi bakunda cyane hamwe ariko na Thomson hari n'ibinono ku bakunzi b'isombe ntitwabibagiwe ibi byose utugannye ubihabwa n'urukundo rudasanzwe hari kandi n'inyama zitwa bihandeshe izi n'inyama ziseye ni ku bakunda gukora ariko ibijyanye n'isambusa n'ibindi byinshi reka twizere ko mugiye kutugana muri benshi kubera ko ibyo dutanga birihariye mu buryo bumwe cyangwa ubundi kutugana ni byiza ubundi tukabaherezanya urukundo byinshi mu byo dufite ikaze kubera ko ibyo dutanga birihariye mu buryo bumwe ese kuki wumva ko wakwisegura kuri mama Asia isegure no ku banyarwanda bose waba witwa ko wababaje niba ari wowe wabikoze koko ese niki kiri butwemeze yuko ari wowe wabikoze ndetse n'umuryango we ibi bintu kubishyira hanze si ukwishima hejuru y'urupfu inzahuke yapfuyemo ahubwo buriya keshi tuba dufite abadamu ngaho ibaze nawe ngo si ukwishima hejuru ku rupfu inzahuke yapfuyemo ese koko uretse na Madamu Asia n'umuryango we mbese ibi bintu wa musore werereka nkubwire
namwe abadukurikiranye ntabwo ibi bintu uyu musore ntabwo ibi bintu biri mu mugwe neza. Reka twumve icyo yaragiye kuvuga. Uvuge mpumve neza. Uyu munsi inkuru yawe yanteye ubwoba. Yanteye ubwoba, yaguteye ubwoba kuko nanjye ariko Imana iraza kumfasha. Ese uravuga uti urupfu yapfuye nanjye rwarambabaje. Nanze isezerano rimwe twari turi gusezerana. Turagira ngo tubwire iryo sezerano wari uri gusezerana. Ese ni umugore wawe wari uri gusezerana nawe? Kuki abantu muzi imbere ya kamera muvuga ngo mwasezeranye, musezerana, musezerana amafuti, mwabuze ibindi musezerana? Wasanga n'umugore wawe mutarasezeranye wo ukajya gusezerana kumena amaraso. Nabo twari dusanzwe dukorana cyangwa se na Satani birushaho kutuma bivumbura barwarira umubyeyi arapfa. Wowe rero ndashaka kukubwira yuko ahubwo ufite n'ikibazo. Wowe utanze na mama wawe wakubyaye, ubu se wasigaranye iki? Ubu hari ikintu wasigaranye? Ngo ukomeze utubwire. Namwe ndabizi nabo baranyumva. Iminsi yose nakoranye namwe na nagize amafaranga ariko adafite ibyishimo. Twizere yuko rero ubwo rero niba akorana no kwa Shitani, ubwo twizere ko mwamukuye kwa Shitani, kuko ntabwo iri ngiri ndumva atari ijambo ry'Imana azanye. Sinzi ese ubundi mbere yuko atanga ubuhamya niba yarabikoze yihaniye hehe? Igiye gutuma mwica abantu bamaze kwitahira abantu Imana yahamagaye kugira ngo mushake amaviews. Ngira ni mushake abantu nkurikiye, nibashake bandebe cyangwa babyihorere, nibashake banyumve cyangwa babyihorere. Ariko nge ntago nzaza kuri kamera yo kuvuga yuko nisha umuntu, ntibishoboka, nta nubwo bizigera bimbaho. Aho kugira ngo nze kuvuga ko ari wona sengiye, ubwo naza kuvuga ko nisha umuntu twamuhamagaye. Hanyuma rero performance z'abahanzi ibitere afite streama zose, afite amagitari, afite ikatwikomereye. Kambira abantu mbabwira ubugome bwazo, mbabwira ingaruka yazo kugira ngo nabo batazagwa mu ikosa nk'iryo naguyemo. Umusore ubwo tobera se amaraso y'abantu ubwo yawe ari buyasigera. Umuntu uvuga yuko yatanze ibitambo by'amaraso ngo bayanywe akavuga yuko ari umwe mu bayanyweye, nge ibi bintu ntago mbyumva neza, nta nubwo ndabisobanukirwa neza. Ahubwo mukanya araza sinzi ngewe ndumva ku bwanjye ndumva nta nubwo umutumirwa umeze nkawe ndumva mukeneye, ndumva ntamukeneye kabisa, ndumva ntamukeneye. Reka nze nkomeze numve ibyo wari uri muvuga. Ariko uko ufite n'ibimenyetso bifatika ndagira ngo noneho nkwakire utubwire ku mbaraga watangiye gukoresha bwa mbere, abo zagezeho ingaruka nawe ubwo zakugezeho ingaruka, iyo ngaruka ni ngaho rero tubwire wakirijwe hehe niba ingaruka warahuye nazo. Aho wakirijwe nahagana he? Ni mu ruhe rusengero ubwo buhamya twabusangamo niba nawe utaje gutwika? Ariko ubundi abantu mwabuze ibyo muvuga ubu ngubu bibiliya yababanye ntoya aho ngaho ratubeshye. Ubwami bw'Imana waje kwamamaza n'ubuhe? Ahubwo wowe ko waje gutesha agaciro Imana, ubuse n'Imana yagutumye? Ubuse ahangaha ni rwo rusengero waje kwihaniraho se kubw'ibyaha wakoze? Wagiye mu rusengero kw'insengero zikinguye ukihana ibyaha wakoze, ariko waje imbere ya kamera uri kuza kutubeshya, uri kuza mbese abantu dukurikirana amakuru y'iyobokamana kuri televiziyo mwabagize injiji, mwabagize abantu badafite ubwenge? Imana se ntago itanga ubwenge? Kuki mwumva yuko ari mwebwe mufite ubwenge gusa? Rero ndagira ngo mbabwire ngo ibi ngibi ntago Imana iri kubyisha. Ibyo yari ari kuvuga ngo yakoreye ngo se bitandukanye n'urwanjye rurimo twagize hiti. Yego twagize hiti. Buretse muraje mwumve hiti bagize
ese koko iyo hiti ni imana yayitanze. Tujye tuvugisha ukuri, turi abantu bakuru, turi abantu bafite ubwenge, turi abantu barezwe, abatarerewe mu nsengero, barerewe mu ngo z'ababyeyi babo, babatoza ikinyabupfura, babatoza kubaha abantu, babatoza no kubaha Imana. Mu by'ukuri niba kubaha abantu bikunaniye no kubaha Imana bikunanire, ese ubundi unaniwe kubaha abantu Imana yo wayubaha ute? Ntago ibintu byumvikana. Njyewe rwose ibi ngibi birarengereye cyane, ahubwo ribu rwose turayisabye ikomeze ikurikirane ibi bintu byo kuvuga ngo umuntu ngo yaragiye ngatanga amaraso, ngatanga ibitambo, natubwire sundu waho yagitanze yaherekana, waha mutuma yahagaragaza. Ubu ngubu umuntu wamutumye icyo gitambo bamuhaye urupapuro mwandike komvukasiyo, umuntu azitabe yamubona cyangwa natusobanurire? Ariko jyewe reka nkomeze nkurikirane numve neza. Twageze hiti ariko hiti ishingiye ku kinyoma no ku mbaraga z'abadayimoni. Imbaraga z'abadayimoni muri makeya, nubwo mwagaragaye nk'abakoresha imbaraga z'Imana mukarya hiti mukamamara, bose mbizi nigeze njya mu gihugu cy'Ubugande ngaho ngo bariye hiti, ndetse n'ubungubu bashobora kuba bumva yuko bagikomeje kurya hiti. Wowe ndagira ngo nkubwire ngo rwose ishingiye ku by'umuvugizi yavuze, rwose baguhane katwumve ibyo wari ugiye kuvuga. Nsanga ahantu wakoresheje igiterane akoresheje izo mbaraga mwakoreshaga ahantu hatandukanye ndetse no mu nsengero zitandukanye. Asteri inzahuke, buriya nitwe twamutwaye. Yes. Nitwe twamutwaye. Yes. Twamutwaye twabipanze. Mm-hmm. Ndetse n'ubu bagiye kunywa amaraso ye nanjye narindi. Iminywere mibi iragwiye. Ibaze nawe ukaba wicaye uri mu bantu uvuga ngo wanyweye amaraso y'umuntu. Tubwire namwe mw'abanyarwanda mwe munyumvire rwose abakozi b'Imana twadukanye, munyumvire rwose abakozi b'Imana badutse. Njyewe rwose aba bantu nk'aba ngaba simbifuza mu buzima bwanjye. Yemwe bantu mumeze nk'uyu nguyu, mushaka ahantu mwigumira, njye ntago mbashaka mu buzima bwanjye, nta nubwo rwose mbifuza mu buzima bwanjye. Ariko se niba umuntu avuga yuko yanyweye amaraso y'umuntu, ubundi ubana n'abantu, ubana n'ibikoko, ubana n'abandi? Kuko buretse munyumvire namwe. Zahuke we yizeye Imana n'amasengesho. Amaze kwizera Imana n'amasengesho, none washakaga yizere iki? Washakaga yizere shitani? Shitani mukorera nyine, niba munayikorera ntabwo nese ntabwo mwumva nyine ibyo mwakoze? Ubwo se nibyo washakaga ko yizera? Sha, urambabaje kabisa kubona utumye ngera naho nihanagura nkaho uri bompembe. Ariko reka mvuge ngo reka duhagarare mu cyuho, kuko ni mwiyise abakozi b'Imana kandi mutari abakozi b'Imana. Mwiyitirira izina ry'Imana mutazi Imana, mwiyitirira buze uko mbivuga. Ariko abantu badukurikiranye, niba koko muri abakozi b'Imana, mujye mumenya gucenshura ubutumwa mwumva, mujye mumenya gucenshura ubutumwa mukurikirana, mujye mumenya gucenshura abakozi b'Imana, mumenye abantu Imana yabatumyeho. Ibintu byo gufata abantu bose babonetse ngo ni abakozi b'Imana, no, ntago ari byo rwose. Mutubabarire, mudufashe, turabinginze, turabahendahenze rwose, mudufashe. Singaye n'umuntu umwe ubu ngubu umuntu ntakigira ikibazo ngo yumve ko yahamagara umukozi w'Imana akamusengere. Kubera iki? Mwarivangavanze abantu bayobewe kubatandukanya n'ab'isi.
rero ndagira nkubwire ngo udukurikiranye nawe uri karibu wasenga Imana Imana ikabana nawe wasenga Imana Imana ikakugirira neza wasenga Imana Imana ikagufasha Imana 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 umuntu wese wemeye kubana nayo iruruka ikabana nawe rero ndagira ngo mbabwire ngo nshuti bakundwa nshuti z'umusaraba turabisabiye kurugwiro turabakunda kandi turabishimira umunsi kuwundi nkuko mudahwema kubana natwe rero muri inshuti z'akadasobwa muri inshuti z'umumaro muri inshuti ndetse z'umugisha muri inshuti zacu turabakunda rero mujye mutubwira aho bitameze neza tugira icyo dukosora aho bitameze neza mu mwuka dusenga Imana dore ko iki kiganiro nkikoza ari na nimugoroba nkuko mubibona ndananiwe mvuye no mu kandi kazi ariko kubera ifuhe n'uburakari ndetse n'umujinya mise mfata icyemezo cyo kwicara imbere ya kamera nkavuga bundi ntago nkunze kwicara kuri kamera cyane ariko uyu munsi bibaye ngombwa yuko nzi imbere ya kamera kugira ngo nze kubwira abantu nze kwihanganisha uyu muryango wa Pastor Theogene kugira ngo ubihangane bihangane siko bizaba kuba mutegereje Imana izahanagura amarira ku maso ayo twababajwe n'abantu ayo twababajwe na shitani byose Imana izabiduhanagura rero ndagira ngo uyu nguyu njyewe dore yuko nge ndumva kuri gye rwose Ribu yadufasha igakurikirana iki kintu kugira ngo idufashe gushyira amakuru ahagaragara niba ari ukuri koko cyangwa niba ari ibinyoma nabyo tukabimenyeka twumve amaze kwizera Imana n'amasengesho biza gutuma twuzura uburakari twese twuzura uburakari twese kuba nange nari nyiri hagati muri bo ntasimbo ikintu cya mbere ndabanza kwisegura ndekeraho ngaho ceceka rwose ceceka n'undi munsi ntuzavuge kubera yuko nta kintu uri kuvuga ubusa urimo uravuga iki niba uvuga yuko umukozi w'Imana yatashye ari wowe umucyuye ni wowe wari wamuremye ni wowe wamushyize ku isi ceceka ceceka nta kintu uri kuvuga kizima kiri kuvuga se kizima ni iki samafuta uri kutubwira gusa kuza kwibalansa imbere ya kamera ngo muri abakozi b'Imana ngo muzanye ubuhamya ngo Imana yarabahamagaye yabahamagaye se muki kuza kuvuga ubusa gusa kumwishi ngo wanywe amaraso wowe wabuze ji unywa se wari wabuze fanta se yuza nkayikugurira masi nkayikugurira fanta ariko kareka kujya kumva yuko ngo ugiye kunywa ayo maraso amaraso se wayanywaga aho wayakuraga niwe wari wayashyizeyo nisimva no kuri kamera nzagarukaho ubutaha.